gushishikariza abaturage cyangwa se abaturarwanda uburyo bwo guteka neza bakoresheje ibikoresho bitangiza ibidukikije. Bityo nka Solektra rero icyo twatekereje, twarebye ibicanwa cyangwa se solutions abaturage bafite hano hanze, ariko twebwe twibanda ku kintu cy'umwihariko cyaza ku isoko kigakemura ikibazo cy'imitekere, ariko nanone kikaba ari cya kintu umuntu azaba afite mu nzu ntikibe cyamuteza ikibazo, haba mu buryo bw'umutekano, mu buryo bwo guteka ndetse n'izindi mpanuka zishobora kubaho. Niyo mpamvu twese dutekereza ibicanishwa byitwa induction cook stove, kuka bitandukanye n'izindi kuka cyangwa se amashyiga, ifite efficiency itandukanye n'izindi zose. Bivuga aho induction cooker itandukaniye n'izindi, icya mbere harimo aho uteretse isafuriya niko ariho honyine hashyuha. Ikindi nk'amashyiga ya cuisinier tuzi kera. Hari abakozi na Solektra bagendera ku mamoto bakora hirya no hino ahantu hatandukanye, amatsiko abazi icyo bakora, ambwiye ibyo bakora, nshima ari amashyiga mu byo bacuruzaga, kandi uko bayambwiye niko nayasanze. Ahubwo uburyo babyamamaje nasanze ni gakeya bakubwira, iyo ubikoresha nibwo ubimenya kuko nasanze ari amashyiga meza cyane. Aya mashyiga rero njye narayakunze kwa ntabwo amara umuriro, nacomoye ibintu byose mu nzu na firigo ndeba umuriro wari urimo, cyane ibintu byose nteka amazi nyine ngira ibintu byose cyambona nta muriro mwinshi watwara, n'izindi wenda muza ku izineri tuba tuzi ukuntu zitwara umuriro, ntabwo zitwara umuriro n'ibintu bishya ibintu bishya vuba pe. Dore n'amata yisabira n'amazi nyine mu gitondo ngo kuko ndi mu gitondo nabyukaga ngiye gutegura umwana wenda ndi bukoreshe gaze bigatinda, cyangwa ku ndi gaze ugura gaze ya 18,500 ariko ufashe uwo muriro wa 18,500 ngiye wamenya amara ku kwezi nanyujijemo wenda nkagura n'amakara, ariko mfashe 18,500 nkagura umuriro wo kuzajya nkoresha hano nyine, nagura umuriro tukawukoresha nkanakuka n'utekesha ukwezi kugashira kukaniyongeza. Dufite uburyo umuntu wese wifuza kugura ashobora kugura kandi butamubangamiye. Ni nayo mpamvu tugira ikintu bita pay as you go. System ya pay as you go ni uburyo umuntu ashobora kwishyura muri installment cyangwa se make make. Muri rusange rero affordability irahari, uburyo bw'imyishyurire buroroshye, ni kuri telefone yawe. Iyo wageze hano turabikwigisha tukakwereka uburyo bwose, ndetse support yose ubifite. Tugomba kubana n'umukiriya mu gihe kingana n'imyaka itatu, tumukurikirana tumuhereza after sales support ndetse na replacement. Nta maintenance dukora, ahubwo tuhita tumuhereza replacement. Nkanjye sinari nzi gucana imbabura, nta nubwo nari nzi no guteka, kuko gucana imbabura nibyo byanguraga, ibindi byose nkavuga nti ntabwo mbizi. Ariko aho nabone cya gikoresho utanze undi mu rugo niwe ugira gute niwuteka, byabaye inyungu hose ndetse biba inyungu mu muryango, nibera n'inshuti n'ibikikije, kuko niba narakoreshaga imifuka itatu nk'uko nabibabwiye umubare w'ibiti byatemwaga kugira ngo ncane waragabanyutse.